Ariko kiriya cyane sinasize nyibwiye ngo gikupakupe bino byatsi. We Asumayire, Asumayire, ukiri mu ngoma nk'u sinamubwiye ngo ibi byatsi abiringanize neza, asanga kitogeje kagasima nako. We Asumani, Asumani wachana ngo niko Asumani ubu ugiye kuzajya uzindukira hano mu miziki umuntu nkawe igihe nahereye nguhamagara buriya zira wazikozemo isuku. Reba imyenda iracyari muri saraho nayisize. Nabwiye umukozi ngo abikemura ariko naye mfite ikigoma Karemera arandembeje namukozeho ikigoma vie usaziye ubusa. Asumani nkubwire nongere nkusubirire musaziye ubusa. Ariko Karemera arandembeje. Karemera arandembeje. Vie buriya njyewe ntago nshaje nk'intare ngenda umuntu w'umugabo. Ugeze naho usukisha umuntu w'umugabo. Genze n'amazi yari yavuba. Cyane kiba gitinda buriya wasanga cyaryana. We Asumani. Waje se wagiye kuyakura mu Kagera. Amazi atetse mbonye bari basize hariya dadi. Dadi. Nuko zana amazi cyayihute. Dore ngaya dadi. Tarakwareze. Ubu ngubu aya mazi aruzuye. Ako niyo yarahara atetse ayandi yashize ibindi bizi ni ibizi bibi ntabwo nabigwa. Iyo atekesha urwo rusatsi rwawe sicara. Ko vibi ni ibintu biba bigezweho udafite ukigisatsi ntiwarya abana vie. Nyoko namurishije iki? Ntabwo mbizi. Saka ordinaire akangaka sha. Ibyo ntabwo bindeba vie. Gusa nayindi ku kigoma Karemera arandembeje. Nakazungu ryaba bana. Amazi maye nta nubwo ari meza. Yaratetse ariko. Cut. Urakire. Narakize sha. Oya n'ubundi warakize ariko. Niko harya ubundi Asuma. Niko nta kintu wibwira iyo umaze kungana uko nguko nk'umuntu w'umusore nta kintu uhita wibwira mu mutwe wawe. Papa uri kugira ngo nibwire iki? Icyo utambwirije hano ntakwibwira ni imiziki ndayikora. Igoma ndabitanga. Noneho kirero bone najyanye. Uzi imiti cyakoze vie. Ntabwo ari ibyo ngibyo ndi kukubwira ceceka. Ndi kukubwira uzubaka urugo ryari uve hano. Urugo? Urugo. Ahandi wari wambwiye ngo macinyire se si wabonye ko nahasize n'utuyenzi kandi ni imvura yari yahahiritse ariko nari narwubatse. Asumani, mva nkubwirire ijambo ndiso. Hanjye ariko ndi umwana wawe. Ntabwo ubu ngubu sasa byahindutse. Narakureze kuva ukiva mu nda ya nyoko. Ese wagira ngo mve mu y'ingurube. Ceceka discipline yawe. Kuva ukiva mu nda ya nyoko kugeza na nisa. Ubu ngubu nafashe umwanzuro mufashe. Ntabwo nyigushaka muri iyi nzu. Igihe kirageze ngo wiyubakire yawe. Ikindi. Ntabwo uginshaka muri iyi nzu. Neza pa vie. Ari ahandi wanyubakiye akabanza se hari wenda cyangwa wenda ukaba ugiye kunjyana amageragere. Ikindi cya nyuma. Abagabo babiri mu nzu. Ngira ngo wabyumvishe umaze gukura. Mba ariko nkubwire. Ikibazo uri kumbwira ngo ni ukurongora. Yego. Ngiye kukwibariza papa, sibyo unangira inama. Sibyo. Kuva wo washakana na mama, sibyo? Urambwira ngo nindongore, urabona wowe urebye hose ukareba kwa bakazunguka ibanda akanyandekwe bose. Urabona warongora nti. Ngiye mbabarira nawe unyereke umbwira ati uri. Ngiye no kuguhitiramo umugore. Nagize inshingano zo none ko ushaka kunyirukana vuba mu rugo se nawe ngaho mbwira uwunkingira nyine umbwira mva hasanzwe. Mukanya utavuga se ko nzanza no kukubakira urugo. Kurwubaka simbi gutumye ariko tuza rero tuza. Ubwo umwanzuro nawe ufashe kandi nakarabye. Nta kintu ntaguhaye nyine, genda wirwaneho. Bye kandi. Kwivugisha wabaye iki koko? Ibyo muri rugo birananiye mama. Byagenze se gute kandi? Ariko mfite ikibazo cyo kukubaza. Ki ntabwo nta kibazo mviyemeye. Ki mfite ikibazo ubundi mu mpora iki hano? Mwarantoraguye cyangwa ntabwo ndumwa ngiye nsubiza ikibazo ndi umwana wanyu. None se byakugendekeye gute nanjye ko nasize uri muzima? Mvuye guhanga ubuse naba ndi guhahira iki? None se niba muri ababyeyi banjye kandi ntabwo ari ubwa mbere bibaye. Jewe abasani barakana na ejo bundi Fisita aza kundeba nibwo byatangiye. Papa aratangira ngo ndashaje ibintu nk'ibyo ngo nako ntarongora, none uyu munsi aza ntura ibintu by'imijinya niba yananyweye ntabwo mbizi njyewe. Ndavuga nti se fiye ubwo urabaza iki ngo ko ntarongora? None mama muri kugira ngo ndongore nde? Ako se koko mwana we, hariya kwa Matabaro ntihari y'abakobwa. Ubu wabuze umukobwa n'umwe wakugwa ku mutima ko kukumva umwishimiye. Uriya Shade? Abo rwose. Uriya baramushoje mama. Ako se ubwo. Ako reka nkubaze mama. Ukeka ko Shade yawe ari imbata bagenda bagahita bakubita? None se ubu wowe kugenda uri umuntu uraga mukuru. Kugenda ukamwinginga ukamubwira utuntu twa mama kurya ibi byana bisaba ikofi. None se ibyana kubirya rwose bisaba ikofi. Je ni mundeke nkuru umuziki wanjye. Urumva? Sibye ejo bundi Karemera yandiye icyana. Bahizana icyana hari kwa Nyabingi. Ese ubwo mama muri kugira ngo nje nabona propose. Bagiye bambwira amagambo aterekeye mureke mbahande umwana wanyu niba mwarantoraguye mubimbwire munsubize mu kirobo mwankuyemo. Ntakumbwira ngo aranyirukanye ku kanya mubaza araho mu nzu mubivugane. Ntakukumbwira ngo uriya mwana ntago ari imbata ntoragura. Kurya uyu mwana bisaba ikofi. Kandi nawe ugiye yabikubwira. Kurya Shadiya bisaba ikofi. Yari ya Nyabingi arayimara aratuza. Murambwira kurongora. Ako sha urwo rusaku ndi kumva wanurwi sinakubwiye ngo vaho. Ndi hano nyine. Nyine genda nakubwiye ngo ariko se papa uri kujya. Wamwumvisha mama? Umwana uramwirukana. Utangiye kumushyigikira. Umwana uramwirukana umujyana hehe? Wamubyaye. Ntajye Nyabarongo yohohe. Yohohe se wamubyaye utamushaka? Ni gute uhura umwana udafite niba mwarananturaguye papa wabimbwira. Nese yashatse namubwiye nashaka. Urumva wowe se nawe barakubuye. Hako ndashaka. Nta mpanza kandi umaze kumbwira Shadi. Sibyo Shadi yakumurya. Shadi waramubuze. Bisaba ikofi. Tayikura Yesu Shadi. Baramushoje. Nuko. Hari undi usuzi wenda uri kunyoherezaho musanga. Niko sha. Ubu kwa Nkubito nta mukobwa uriyo. Ako kwa Nkubito no gupfa kujyayo. Uriya mukobwa Queen. Ejo bundi yari ari gupostinga go Banner Boy. None se mubona ndi Banner Boy niki kigoma nari nasoye reka baturya abana barabashoje. Yego. Mugira icyo umubwira ubugena reka uzuze namaze kumutse. Mwakagira Imana mwe. Ba Pasikaze ntibahari koko wa mwana. Ako se mama urambwira Pasikaze wowe ahubwo mwebwe mama muri mu mandazi. Mama muri mu uriya yaranabyaye kera. Uriya yaranabyaye kera rwose urambwira Pasikaze. Se kumbi. Sureba ko bimenye se. Nkatangara impamvu ba basore bacu ngo bakingije musi basenderi nabarya bandi babandi impamvu bashaje batarongoye nibyo mba mbabwira. Nyamara uriya mwana ararengana. Nibyo akoze ko kuko ari byo. Aho ngaho noneho nanjye ndabagarukiye. Nicare hano mu rugo igihe nawe azumva yamubonye azaza kandi tugire nitegure hari n'ahantu nashaka kujya. Nawe ubwo ngubwo tugire tugiye bumanagurira izo nkweto ndaje ngende.